uri Imana ishobora byose, uri Imana izivuga bikaba, wategeka bigakomera. uri Imana yihagije, ntuzi ukenera abagufata mu mugongo, ntuzi ukenera abakugendera inama. Ibyo ukora byose ni byiza Mana. Duciriye bugufi munsi y'ikiganza cyawe, twifatikanya n'ubwoko bwawe bugize umwanya kuri uyu murongo bugutakira. Amagambo bavugiye aha wayumvise Mana, amarira yaririwa wayumvise Mana. Ntuza wumvira guceceka, uza wumvira gutabara. Turi imbere yawe Mana, dutabariza ubwoko bwacu. Uko bimeze urakuzi Mana, ntabwo tukubwira amakuru ngaho wari wazindutse. Uzi umenya ibihari, ukamenya n'ibitaraba. Ibintu biza kuba wabimenye imbere yacu. Ibyo turimo iwacu urabizi Mana. Turatabaje ijuru Mana, dutabaje ijuru Mana. Ijuru ritwibuke, turakwereka ibikorerwa ubwoko bwacu Mana. Ureba ababyeyi bikoreye amaboko, urebe abana bacu bishwe buri munsi. Turatabaje Mana we, uduhoza amarira, uhagarike ziriya mfu, uhagarike uriya bugome. Imigambi ishurirwa kugira ngo itumareho, turayihungabanije, turayisenye, turayiranduye mu izina ryawe Yesu. Mana we, uri Imana iziseruka abanzi bagasubiranamo. Mana Yehoshafati we, uzi ukoresha inzira ushatse, izo dutekereza n'izo tutazi, uzi uzinyuramo ugatsinda intambara. Mana we, uzi urwanisha ibibindi abamidiyani bagatsindwa. Uzi urwanisha ibimurira abagondera, abanzi bagakwira imisozi bakaneshwa. Uzi urwanisha intwaro zigaragara ko ari inyantege nkeya, ugatsinda bibwira ko bakomeye. Mana turatabaje, ijuru ritabare ubwoko bwacu, ubutwikiriza amababa yawe. Imbaraga z'ijuru, ururutse ingabo z'ijuru zirwanirira ubwoko bwacu. Urebe imurenga ukuntu hagoswe Mana we, urebe naho tutazi wewe abanzi bihishe urahabona. Useruke abanzi bakwira imishwaro Mana, basubiranemo bananirwe kumvikana. Gitare cacu we, dusabiye abana bacu bari ku rugamba. Turabasabira uburinzi bwawe, uburinzi bw'isumba byose bubatwikire. Mana urebe kwitanga kwabo. Bariya bana n'abayoboye bose tubashize munsi y'uburinzi bw'ijuru. Uri Imana izitwubakira inkike z'uburinzi, abanzi bakatumura baturuzi.
nibyo dusabira ubwoko bwacu, nibyo dusabira bariya bana bose bari ku rugamba, bariya batabazi bose, bariya bahagurukiye kurwana ku babyeyi babo, ubarwaneho Mana we, ubatabare Nyirijuru we, ubarengere Mana ya Dawudi we, ukoresha abana nk'aba Dawudi ba Goliyati bagatembagara. Seruka iwacu Mana we, seruka iwacu, igihe amahanga yirengagiza gutaka kwacu, igihe amahanga afatanyiriza kugira ngo atumareho, ijuru riseruke. Haleluya Mana we, uri Imana itazi isizi, uri Imana itaja muri konje ngo ibintu bisigaye bipfa, wagiye uri maso, urabibona Mana. Tabara iwacu Mana we, tabara, tabara ababyeyi, Mariya y'ababyeyi, bikoreye amaboko, seruka umurenge ubwoko bwacu aho batataniye muri kiriya gihugu, turabasabira uburinzi bwawe, uburinzi bwisumba byose. Ugere mu mijyi yose ya kiriya gihugu aho abantu bacu bari, tubaragije amaboko yawe, ubabere inkike, ubabere inyitare bihishamo. Ngo nuburire amaso yanjye ku misozi, gutabarwa kwacu kwavahe, kuzava kuri wewe waremye isi n'ijuru, ntabwo kuba muri wene, ntabwo kuba mu bakomeye, kuba kuri wewe Mana waremye isi n'ijuru. Useruka iwacu, useruka iwacu, ugarura amahoro iwacu, tuzongere tumushime, tuzongere duteranire iwacu tuvuga gukomera kwawe. Uhumuriza Mana we, tabara Mana we, biriya bitero byose tubishubije inyuma mu izina rya Yesu. Ari ibitero byo hasi, ari ibyo mu kirere, turabisenye bitsindwe, bitsindwe mu izina rya Yesu wazutse, bitsindwe, bitsindwe. Isinziri yawe Mana we, isinziri yawe Kristo we, seruka iwacu, wigaragaze, bimenyekane ko hari Imana imurenge, bimenyekane ko tudasenga abari, ko dusenga Imana yo mu ijuru, Imana ya Isiraheli, Imana y'ababyeyi bacu, Imana yacu, Imana y'iteka ryose. Garagaze Mana we, igaragaze Nyiringabo we, igaragaze byiringiro byacu we, wiyerekane Mana. Dusabiye abana barwaye, bariya ziriya nkomeri zose turaziguhaye, aho bari hose ubaramize ikiganza cyawe, ubatwikiriza amababa yawe, ubimanize izura n'abapfuye barazaro bahe banuka, uhamagara bakitaba Mana. Ntuzukangwa ubunini bw'ibikomeri, nuvuga ijambo rimwe gusa rivuye mu kanwa kawe, biratungana Mana we, biratungana Mana we, biratungana Mana we. Tugirire neza Mana imfubyi n'abapfakazi, ubarengere, abahe bishwa n'inzara, ubaramire, ubagaburire Mana we, inzira z'ubutabazi, kugira ngo ababyeyi babone icyo baheza abana babo. Ureba ababyeyi babuze icyo baheza, babuze icyo baha abana Mana we, Mana we, tabara, tabara, tabara. Inzira zawe ni ibihumbi Mana we, inzira zawe ni ibihumbi,
bidukorere Mana, wumve gutaka k'ubwoko bwacu, wumve gutaka kw'abera bawe Mana, utwibuke, udutabare, uhagarike buriya bwishagi, ugarura amahoro iwacu, udusohoreze amasezerano, ibyo wavuze ubisohoze. uriya Mana turakwizeye, kuko uri Imana itazibesha, Imana itabesha, Imana isohoza ibyo yavuze, bidusohoreze igitare cacu. urakoze Mana, ni mu izina rya Kristo Yesu tubigusabye dushima, amen.